biravugwa. Nibyo biravugwa, ariko se byose tubifate nk'ukuri. Ijambo ni iryanyu, nimwinigure, musobanuze, musesengure ariko mudasesereza. Imbuto ni amafaranga 350 ku kilo kimwe. Tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero. N'ibibazo tubyature, dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo. Tekinika ni inzira y'ubusambo, ni inzira y'ubusambo, nta gaciro nzi mu busambo. Biravugwa. Turabasuhuje abanyarwanda mu bice bitandukanye by'igihugu, turizera ko bameze neza kandi turizera ko gahunda zanyu zigenda nk'uko bisanzwe. Uyu munsi tuje mu kiganiro biravugwa amasaha nk'aya saa 2:30 umunsi mushyashya, insanganyamatsiko nshyashya n'ikiganiro gishyashya ariko kirebana n'ubuzima bw'umunsi ku munsi bw'abanyarwanda, rwego rwo kugira ngo n'ubundi igihugu kibashe gutera imbere, abanyarwanda batera imbere. Uyu munsi rero dufite insanganyamatsiko itandukanye n'iyejo. Uyu munsi turajya kubirebana niba mbyita ubuzima, niba mbyita iki, turaza kubifatanya ariko byose birimo aho ngaho. Uyu munsi turajya kubirebana n'amabwiriza y'ubuziranenge agenga amazu atunganya ubwiza, salon de coiffure hirya no hino mu gihugu. Mu majyepfo, amajyaruguru, uburengerazuba, uburasirazuba, umujyi wa Kigali, aho hose ndakeka izo nzu zihari. Aha ngaha amabwiriza yashyizweho n'ubundi afite ibyo akuyemo tugiye kureba, ndagerageza kubinyuramo, turaza kongera kubirambura mu kanya gato mu kiganiro. Muri aya mabwiriza harimo ko n'ubundi gutangira salo bisaba ugiye kwishinga kubanza kuyandikisha, akagira ibyangombwa byayo, hanyuma akagira ahakorera hameze neza, harimo ibijyanye n'uburyo acunga imyanda, hakazamo kuba afite abakozi n'ubundi bapimishwa byibuze indwara zandura rimwe mu mezi 4, hakaza kwa n'ubundi abakozi bagomba kuba bafite ibyangombwa bigaragaza koko ko ibyo bintu babikoze cyangwa se babyize, bize amashuri n'ubundi atanga ubumenyi ngiro. Ibi ngibi byose ni bimwe n'ubundi mu bikubiye muri ayo mabwiriza tuza gukomeza kugenda turambura, mu gihe n'ubundi ku rundi ruhande ku bijyanye n'impamyabumenyi cyangwa se certificate, hari abakora uyu mwuga n'ubundi bavuga bati kugeza aka kanya ntituramenya ahariho dushobora gukura izo hamyabumenyi. Hano baratubwira bati muzana amafaranga tuzibahe, ahandi bakatubwira bati muzana amafaranga tuzibahe, kujya kugeza uyu munsi n'ubundi basa n'abari mu gihirahiro. Uyu munsi rero turi hamwe n'inzego za kudufasha, ariko muri ikiganiro mbanamo na mugenzi wanjye Gilles ndagusuhuje. Waramutse Ernest, mwaramutse namwe abadukurikiye kunyakira amashusho zabo, kunyakira amajwi zabo, cyangwa se abadukurikira ku rubuga rwacu rwa internet kuri wa@isangostar.rawa. Ernest yarabikomojeho byose uko byakabaye. Aya mabwiriza kubiyemo ibintu byinshi cyane kandi bifite aho bihuriye n'ubuzima bw'umunyarwanda. Iyo bavuze salon de coiffure ku rundi ruhande, abenshi biyumvira aho biyogosheshiriza cyangwa se aho bisukishiriza, aho basigishiriza inzara. Nyamara iyo ugiye kureba usanga hari n'izindi serivisi zigendanye n'ubwiza cyangwa se n'umubiri no gutunganya umubiri, zirimo za massage, zirimo n'utundi dutandukanye natwo dukora ku buzima bwa muntu. Utwo twose rero ni ngombwa ko hajyaho amabwiriza ashobora kutugenga kugira ngo hato hatagira ubuzima bw'uwari we wese ujya mu kaga. Ni ikiganiro rero muri buze kugiramo uruhare. Ku murongo wa telefone turi buze kubagezaho uko ikiganiro kirushaho kwicuma, ariko kandi twihuse reka twakire inzego ziri buze kudufasha mu kurushaho gusobanukirwa ibi byose mwibaza, ibi byose twibaza kuri aya mabwiriza, ndetse by'umwihariko tunareba isageze he muri rusange ashyirwa mu bikorwa, na cyane ko Ernest ni amabwiriza adasohotse uyu munsi, iminsi mu ntangiriro z'uyu mwaka. Muri studio rero tudatinze reka twakire Madame Atanazi Mukeshiyaremye, akaba ashinzwe amabwiriza y'ubuziranenge mu kigo cy'igihugu gishinzwe gutsura ubuziranenge. Madame Atanazi, tubahaye ikaze muri studio ya Isango TV. Murakoze. Ku rundi ruhande kandi twakiriye Madame Uwimana Amida, uyu nguyu akaba ari umutekinisiye muri sendika y'abatunganya ubwiza cyangwa se y'abakora zira serivisi zo gutunganya ubwiza cyangwa se salon de coiffure, reka tuba ariko tubyita. Madame Amida, tubahaye ikaze muri studio ya Isango TV. Murakoze. Ernest, ngira ngo twakwinjira mu kiganiro nyirizina. Tangira ikiganiro nagira ngo dusaba Atanazi mubanze munyuriremo cyangwa munyuriremo n'abakora uyu mwuga kimwe n'abanyarwanda muri rusange, bike mu byabikuye muri ari amabwiriza, hanyuma tuze dukomeze n'ikiganiro tureba ibwiriza kurindi, tuza tureba naho n'ubundi bigeze, buri rimwe rigeze rishyirwa mu bikorwa. Murakoze Ernest. Aya mabwiriza y'ubuziranenge nk'uko wabivuze yagiyeho nyine muri 2017 kugira ngo afashe abanyarwanda babashe kugira kubungabunga ubuzima bwabo. Cyane murabizi ko guhera ku mwana kugeza ku muntu mukuru twese twiyambaza serivisi zitangwa n'amasaro. Niyo mpamvu rero twasanze hakwiye kubungabunga ubwo buzima.
ikindi twashyiriyeho aya mabwiriza ni ukugira ngo akajagari kagenda kagaragara mu masaro gacike, ibintu byose bijye ku murongo, bigire umurongo uboneye. Ikindi twayashyiriyeho ni ukugira ngo twubake ubunyamwuga, abantu bakora mu masaro baba abanyamwuga babimenyereye, bafite agaciro, bahabwa agaciro n'umurimo bakora. Hariho nanone ikibazo cyo kugira ngo hongerwe isuku ari ahatangirwa iyo serivisi, mwabivuzeho mwabikomojeho, kuko mu gutunganya ubwiza ntabwo ari gusa imisatsi, harimo ibyo byose byo guca inzara, harimo massage, harimo biriya bakora bya tatuwaje. Ibyo byose rero aya mabwiriza y'ubuziranenge yabikomojeho, yabishyizeho. Ayo mabwiriza rero akaba agizwe n'ibice 4. Hari igice cya mbere kireba ibyangombwa bisabwa umuntu ugiye gutangira salo, nko kuba ari salo nyine iri ahantu habugenewe, ugiye kuyitangira akaba afite ibyangombwa bimuhesha gukora uwo murimo. Ugiye kubitangira kandi akaba afite ahantu inzu yabugenewe, ifite umwanya uhagije wisanzuye, abasha kuba yatangiramo koko iyo serivisi. Twashyizeho akantu ko kuvuga tuti muri iyo nzu haba ari ahantu hafite isuku, hari ndetse n'akaresebusiyo, ugiye kwinjira muri salo wabone yakirwe. Turavuga ko ugiye nyine gushaka ubwiza, ni nko kwa muganga, ugomba kwakirwa bakamenya serivisi uje gusaba, hakaba hariho hagaragara ibiciro, hagaragara serivisi zitangwa. Ibyo byose amabwiriza y'ubuziranenge yagiye abyerekana. Ikindi gice ni ikigaragaza ibisabwa ku bikoresho. Ese ibikoresho biba muri salo bigomba kuba bimeze bite? Aho ayo mabwiriza yagiye abyerekana, tuvuga tuti ibikoresho byo muri salo ntabwo bikoresha warangiza ngo ubitereraho, ugomba kubikorera isuku ihagije, ukazikoresha umuti wica udukoko. Ibyo byose twagiye tubivuga muri ayo mabwiriza. Ikindi gice gikurikiraho ni ibisabwa abakozi. Umukozi ukora muri salo agomba kuba ameze ate? Agomba kuba yarabyigiye, agomba kuba ahugurwa. Nyiri salo agomba kuba ahora afite gahunda ihoraho yo guhugura abakozi. Murabizi cyane cyane nk'izo produits zikoreshwa zishobora kugira ingaruka mbi ku buzima bw'abantu. Abazikoresha bagomba guhugurwa, bakabimenya, bakamenya izo ngaruka ni nyinshi. Ubwo rero utazi kwikoresha ashobora kwangiza ari uruhu rw'umuntu, ari ubuzima bwe, ibyo byose akabimenya. Ikindi gice kindi cya 4 ni igice kirebana n'imitangire ya serivisi. Murabizi neza ko uyu mukiriya yishimye aragaruka akazana n'abandi. Aha rero twashatse no kugira ngo muri salo banoze imitangire ya serivisi yabo, ari ukwakira umukiriya, ari ukumenya ya consultation twavuze haruguru. Ibyo byose bigakorwa, ukamenya nanone amakuru ugomba guha umukiriya, ukamenya icyo aje yifuje, yaza ukamwakira, ukamuha serivisi wishimye, ndetse ugashyiraho n'uburyo bwo kugira ngo wakire ibibazo abakiriya bahura nabyo, n'uburyo bwo kumenya ese ya serivisi natanze yarishimiwe. Ahangaha twateganyije nk'ifishi yajya ishyirwaho ayo makuru yose, ariko kandi nyiri salo nawe ntajye gusakaza ayo makuru avanye mu bakiriya n'ibindi. Baza kugenda tubiganira, nagira ngo dusabe muri mutumirwa wacu Amida mudufashe kumenya ibirebana n'umwuga wo gutunganya ubwiza mu Rwanda. Iyo mubirebye mubona bihagaze biti tugereranyije n'iby'amabwiriza asaba byanze bikunze? Harimo imanga nini cyane ku buryo wavuga ko ari ikibazo kiremereye cyakagombye gufatirwa ingamba zikomeye cyane. Murakoze cyane. Mu by'ukuri tugereranyije na serivisi zirimo gutangwa cyangwa se uburyo biriya bintu bikorwa, nk'uko mubivuze harimo ako twakwita icyuho, ariko ntabwo gikabije cyane. Mbere na mbere munyemerere mbanze nshimire RSB kandi nshimire WDA cyane, gerageza kudufasha kugira ngo izi serivisi koko zitangwe nk'uko zikwiye gutangwa. Nshimira na Rwanda Polytechnique
nayo dutangiye gukorana turimo turayisaba ngo dukorane nubwo ari ikigo gishyashya. Nizera ko niyo manga tubona cyangwa se icyo cyuho kirimo ku bufatanye bwabo turimo gukorana turahamya ko izavaho. Mu by'ukuri rero nk'uko bigaragara ukurikije ibwiriza ry'ubuziranenge ryashyizweho hari byinshi byo gukosora. Wenda nituza kwifashisha amasaro y'ahantu twagiye, amafoto y'ahantu twagiye dusura araza kubagaragariza. Mu by'ukuri hari ushyiraho iriya bizinesi nta makuru ayifiteho atanazi ko ari ibintu bikorerwa ku buzima bw'umuntu. Nk'uko twatangiye tubiganiraho hari abantu benshi bafite amareji, hari abantu bafite uruhara nk'abagabo kandi ari abadamu bitewe na serivisi baba bahawe zituzuye. Sinzi niba nabisesengura cyangwa nkabisobanura neza. Mu by'ukuri impamvu ya mbere itera biriya twarabirebye neza. Icya mbere ni consultation itakozwe neza. Icya kabiri ni ukudakurikiza amabwiriza nyir'uruganda yashyize ku gikoresho. Consultation idakorwa neza gute? Idakozwe neza. Urugero rwa mbere natanga, hari ukuntu umukiriya ashobora kuza akaza akakubwira ati jyewe narinje kugira ngo mundefrize imisatsi yanjye irambuke, bwa bwizingazinge karemano buvemo imisatsi ibe straight. Yahagera hari icyo twebwe twigisha mu mashuri yacu, tujya tuvuga kubanza kureba niba imisatsi iri muri kondisiyo nziza cyangwa iri muri kondisiyo mbi. Imisatsi iri muri kondisiyo mbi ni ya yindi ubukurura igacika, nta elasticité ifite cyangwa gukururuka. Yes, gukweduka wenda. Noneho iyo usanze rero ukurura igacika bimenyesheje ngo iri mu bihe bibi. Iyo iri mu bihe bibi rero ugomba kuyikorera treatment cyangwa se vitamine. Uyikorera vitamine ukayisubiza mu bihe byiza ko haba hari impamvu yayiteye. Wamara kuyikorera amavitamine igihe kikagera akazaza ukamushyiriramo ya produit, kuko ya produit ubwayo nayo yikuramo buriya bwizingazinge karemano ica intege wa musatsi. Ubyumve wakoze consultation usanga iracika, bivuga ngo ntago ifitemo intege. So icyo gihe rero abantu dufite hangaha ku isoko ry'umurimo abenshi ntago bareba kuri icyo kintu. Mu by'ukuri nibaza kuhamagara baraza kubidusobanurira. Hari bamwe babikora, hari n'abatabikora. Kenshi iyo umuntu aje muri salo avuze ko aje kudefriza n'icyo gikorwa. Twebwe rero ku bwacu cyatumye nshimira cyane RSB yateye intambwe ngo dufatanye. Iki gikorwa kigomba gukorwa nk'ubuganga. Icyo bita consultation, nyine urareba usanze atarwaye ntumuha umuti, usanze arwaye umuha umuti. Niba consultation yakozwe ugasanga hari ibyo ugomba guhindurira wa mukiriya wawe, nta munyemerere mwite nk'umurwayi nubwo atarwaye. Niba yaje ni wowe uzi ibyo wize, ufite impamyabumenyi y'uko wabyize, ariyo ya certificate tuzajya duhabwa na Rwanda Polytechnic cyangwa se n'abazifite. Ntabwo umukiriya ari uri bugutegeka ibyo umukorera, kuko we nukora consultation ugasanga ibyo ashaka atari byo wagombaga gukora, hari ikindi wakora. Ntanga urugero, aje kudefriza agasanga umusatsi utari mu bihe byiza, ushobora kumukorera vitamine ubusubiza mu bihe byiza, narangiza ngakoresha icyo bita hair dryer, kiriya cyuma bita sèche cyumutsa. Hari uburyo bagikoreshamo imisatsi karambuka nk'idefrishe kandi itadefrishe. Yazamara kujya mu bihe byiza rero ukabona ukayikorera icyo wa mukiriya yifuzaga. Ariko Madame Hamida ntabaciye mu ryo muvuga, tuzi twese ukuri kuba hano hanze muri ariya masaro. Mu by'ukuri umukiriya niwe usa n'uwempoza cyangwa se usa n'utegeka. Dufata urugero, njyewe wenda ndi Madamu Juliette ngiye gukoresha umusatsi wanjye kuko ejo mfite mariage, nkeneye ko umusatsi wanjye bawukorera ibyo nshaka kandi mfite ayanjye. Nyiri saro nawe icyo akeneye ni amafaranga. Aho ngaho ni gute murumva bizashoboka ko uwo muntu azihangana kubwira umuntu ngo buretse mbanze ngo ukorere ibi nibyo byibanze? Urumva ibyo bintu bizoroha kandi umwe akeneye amafaranga undi akeneye serivisi mu buryo bwihutirwa? Murakoze cyane. Nicyo kiganiro turimo kugirana n'abatunganya imisatsi. Turakorana amanama umunsi ku munsi, ni nacyo sendika yabereyeho. Turabahugura umunsi ku munsi. Nibyo koko umukiriya aje akubwira ko afite mariage kandi ugasanga imisatsi ye iri mu bihe bibi, ntago wamwumvisha ukuntu utari bumudefrize ngo abyemere. Ariko nk'uko udategeka muganga ngo ntera urushinge nirwo nkunda, ni nako wa mukiriya tugomba kumumenyereza ko atari butegeke wa mutekinisiye yasanze mu kazi kumukorera icyo aje ashaka. Nyemerera ngusobanurire ukuntu bimeze noneho. Nyemerera ngusobanurire ukuntu bimeze. Aha naho harimo kubura ibyo wari ufite utabiteguye. Mu by'ukuri rero
aje asaba serivisi yo gusaba ko bamukorera relaxa, ahubwo wa mutekinisiye yabaza ikintu gisimbura relaxa, nicyo tugomba kurebera hamwe kuko kirahari. Wa muntu akajya muri mariage ye asa neza nk'uwakoze relaxa kandi atayikoze. Kirahari. Ese abantu bari ku isoko ry'umurimo koko icyo kintu cyasimbura relaxa kirahari? Ese ikintu cyasimbura kala? Natanga urugero, hari nk'umukiriya ushobora kuza akavuga ati ndashaka kudefriza kandi ngashyiramo tentire, wenda afite imvi. Mu by'ukuri akenshi niyo umaze kudefriza iriya produit imuvamo ya kara wari ufitemo, imvi zikagaragara cyane. Hari abantu rero badakunda kugenda za mvi zabo zigaragara. None uyu mukiriya akakubwira ati urandefriza nurangiza ukiriyemo tentire, ni wowe uzi ibintu bikoze ya produit. Nicyo natangiye mvuga ngo uyu muntu wakoze consultation neza nakurikiza n'amabwiriza nyiri uruganda ashyize ku gikoresho araza kubimenya. Hari ibintu iyo twigisha mu mashuri tujya tuvuga pH, ibintu umusatsi ugenda utakaza kugenda ukorerwa ikintu cyangwa se ugarurwamo n'amazi après shampoo, ibyo byose birahari. Uyu mutekinisiye agomba kuba bizi, tuzabibasobanurira tubahugure. Noneho ugomba kuba uzi uyu mukiriya wanjye nashyizemo produit umusatsi we watakaje ibiki, ndetse nishyiramo tentire kano kanya biragenda biti. Ikindi kandi tentire iraryana iyo umuntu yadefrije. Ugomba kuba uzi rero hari ibindi bikoreshwa umuntu akadakaringa umusatsi we cyangwa se akawukora black color ariko adakoresheje ya matentire. Ko twebwe mu mabwiriza tuvuga ko izi tentire zongera gushyirwa mu musatsi nyuma y'ibyumweru 3 ukoze relax udefrije. Abatekinisiye bacu uyu munsi ntago turishobora ko bose barabimenya, ariko dukomeje kuganira nabo. Kuvuga ngo rero hari ibintu byinshi bigenda bisimbura ya serivisi wa mukiriya yamusabaga. Igihe uramutse usanze imisatsi itari muri good condition, hari ibintu byinshi bishobora gusimbura iriya serivisi kandi bitagira ingaruka. Aho biragenda bisa n'ubyumvikana niba ko kwa mugani nazari shaka kumwongereraho. Icyo nashaka kumwongeraho nuko muri urwo ruzinduko dufatanyije n'abo ba sendika y'abakuwaferi twasuye salo 30 mu mujyi wa Kigali. Akaba ari igikorwa ariko dushaka no gukomereza mu tundi turere tw'igihugu. Muri izo salo 30 twasuye twasanze nk'uko bivuga koko babakozi dushaka ko b'abanyamwuga usanga abenshi batazi neza uko bagomba gutanga iyo serivisi kugira ngo iyo serivisi noge. Ikindi muri izo salo 30 twasuye twarebaga nyine iyubahirizwa ry'aya mabwiriza y'ubuziranenge. Yego. Ese salo zacu zihagaze zite kugira ngo tuzazishyire noneho mu byiciro, tubashe kubigisha, tubashe kubageza kuri bwa buziranenge twifuza. Muri izo salo 30 rero twasanze 9 twabuze aho tuziturasa, twabuze aho tuzishyira, no kuvuga 30%. Izindi 14 twasanze zifite rwose imikorere iciriritse cyane, ubwo no kuvuga nka 47%. Twasanze noneho nanone izindi zifite ibyangombwa by'ibanze ari 5 nka 16%, naho izikora neza rwose twavuga tuti zifite imikorere myiza twasanze ari 7%. Za zindi noneho zo mu rwego rwo hejuru cyane zibahiriza yose y'amabwiriza twaza tuvuga ntabwo twabashije kuzibona. Ariko si ukuvuga ko salo zacu zimeze nabi. Ubwo ni ukuvuga ngo ibyo byiciro tuzagenda tureba uburyo twazishyira mu byiciro, noneho tuziherekeze. Dufite ya gahunda nyine kuko mubize mu kigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge cyo gufasha abantu ngo bazamuke bagera ku buziranenge bwifuzwa. Nzamukana ubuziranenge. Wa mubare munini w'izo ngizo, cyangwa se niba numvise neza inyinshi izifite umubare munini niziciriritse. Izo ziciriritse genda ndumva aricyo kibazo gikomeye, kuko nizo ntekereza ko nizo zakagombye guherwaho. Ariko se zazi ni mwabuze ahantu mu karasa ni ukubera iki? Nuko zihagaze zifite imashini gusa. Munyemerere mbasobanurire izo twabuze aho dukarasa uko zimeze. Wenda ejo mu nama twarimo twabashije kwerekana amafoto twagiye dufata aho twagiye dusura. Ni nka wa muntu ushobora gufata salon de coiffure ugasanga harimo ya mikeke ivungagurikira hasi, ugasanga wa muntu mu by'ukuri
arimo aradefiriza abantu twebwe ndavuga nkoresha tekinike dukoresha wenda mu mashuri iyo tudefiriza abantu nakunze kwibanda ku cyo kudefiriza kuko nicyo gifite cyangwa kuri kara nariya amaproduwi niyo yangiza cyane kurenza n'ibindi byose ugasanga ni wa muntu ujya kudefiriza direct agahita ahera hasi wo wamwigisha ariko none ugasanga inzu yarayifashe ni salo de coiffure ayirundamo amajerekani kimwe cya kabiri cy'inzu kigizwe n'amajerekani kigizwe n'amasafuriya yashaje kigizwe n'amajaga yashaje mu by'ukuri huzuye umwanda wa wundi utarabaho ntazi n'itegeko rimugenga nta byangombwa agira ntiyanditse abakozi nta uniform abakozi barakubwira ati sinabyize abenshi hari n'abatarabyize kuko babyigiye ku murimo ari nacyo gikorwa Rwanda Polytechnic irimo kudufasha gukoraho yatangiye guha amasertificate abigiye ku murimo bakoreshejwe ibizamini ariko noneho arakaba atarabyize ariko uboneka bifite amakuru ni wa muntu wishakishiriza mu by'ukuri cyane cyane twarebaga ku mwanda n'akajagari kari muri izo nzu ariko nimvuga akajagari ntabwo ari kamwe gasanzwe tuzi ko muri bya biturage tuvukamo aho usanga wenda n'intebe imwe ijugunye hari iyindi ijugunye hariya ni ibintu ubushize twigeze kureba ifoto ese buriya tuyifite zifite hari urubuga duhuriraho n'abakwaferi bose bitwa Kwafire TV nibo tujya dushyiraho dusharinga ayo mafoto y'amasaro yabayeho kera mu by'ukuri rero n'aha mu gihugu shimira cyane RSB yabitekerejeho n'aha mu gihugu hari amasaro akimeze gutyo ba bandi udasanga afite alcohol wa wundi arimo kogosha nta sterilizer afite niba utari busterilize machine uvanye ku wundi muntu mu by'ukuri urayogoshesha umuntu nakomereka fata alcohol agasigaho ni ikibazo gikomeye cyane alcohol ntabwo ibikora oya ntabwo twavuga ko ibikora ko alcohol ntabwo isteriliza ntabwo isteriliza mu by'ukuri ntabwo isteriliza mashine igomba kujya muri mashine yabugenewe ariko madamu Hamida mwaba mwarabashe no guklasa hari abantu tubona ku mihanda batera produit batera kanta uzababona aho hepfo ku Muhima ugana za marato basiga inzara batera ihina bagira gute bariya bo mwaba mwarabasuye ngo mubagiraho mu bakarasa nabo cyangwa bafatwa muri urwo rwego urumva murabyumva udukurikije nyine iryo bwiriza ubuziranenge twahereye ku by'ibanze isa rigomba kuba yujuje mbere yo gutangira uwo mwuga ugomba kuba nibuze ufite impapuro zibikwemerera ugomba kuba uri muri ya nzu nibuze igaragara ifite urumuri ruhagije ifite umuntu niba aje akabonaho umukoro mu ntera ya serivisi igomba kuba ifite nibuze ubwiherero nawe se ugiye ahantu mu mfunganwa nta bwiherero umuntu uje gusaba serivisi ntubona n'aho umwicaza abantu baricaye barakorera mu nzira ibyo byose nibyo tuvuga ko hari aho twabuze aho tubashyira abakozi umukozi akavuga ati ngewe nta kintu na kimwe nzi gukora sinzi amategeko agenga sinzi mbese baramufashe gusa baramubwira bati ngwino tukwigisha tukwereke udufashe gusuka udufashe koza mu mutwe udufashe gutera gushyiramo izo produit ibyo byose rero ni ibintu by'ibanze twamazaga kureba n'izo ngizo 9 nyine zabuze twabuze aho tuzishyira nakoze Jire ngire ngo tugane ku kintu kijyanye n'ubundi na certificat harimo kuvuga ngo umuntu agomba kuba yarize ibi ngibi turabishingira n'ubundi ku nkuru twakoze hano twakoreye n'umunyamakuru wacu Hamisi yarayikurikiranye n'ubundi reka dusabe ku buhanga bw'ibyuma bidushyireho hanyuma tuze tuyishingireho ibitekerezo n'ikiganiro kuri iryo bwiriza rirebana no kuba umuntu ukora muri salon de coiffure aba yarabyize afite certificat hanyuma tuze dukomeze turebe n'inzira binyuramo kugira ngo umuntu abashe kwibona uyikeneye abigenda bitanyura hehe hayikura hehe mu gihe abakora umwuga wo gutunganya imisatsi basabwa kuba bafite ibyangombwa bigaragaza ko babyize kuri ubu bamwe muri bo baravuga ko bari mu gihirahiro kubera kudasobanukirwa urwego bagana hagati ya federasiyo ibabwira kwiga na sendika ibabwira ko izabasanga mu kazi kabaha certificat nyuma haza kuza ibibazo umubare ukuriye federasiyo bangwa ko baza kuza kugira ibibazo yenda kumva ko bagize no kumufunga bitewe n'ibibazo yari afitanye n'abagenzi batumvikanyeho by'amafaranga ariko nyuma ubu aho yaziye nawe ku giti kiwe yashinze iryo shuri we avuga yuko niyo utakiga upfa kuba ubizi agomba kuza akaguhereza certificate ugakora nk'abandi ukajya ku murimo ku mpande zombi ndumva kuba bagusanga mu kazi bakaguha certificate urebye nibyo byoroshye ariko kandi hashobora kuba
havamo imbogamizi nanone kuri ibyo za seritifika bari gutanga, kuko abenshi bakwihutira kuzigura yenda badakora n'umwuga. Ngiye buriya ntabwo nakwemeranya navuga ati tanga amafaranga baguhe seritifika ko bayiguhereza utazi agaciro kayo, ariko ikiza no kwaca mu ishuri ukayibona wayigiye wayikoreye ukamenya n'agaciro kabyo nyine. Urumva ni ikibazo nimba hari federasiyo hakaba hari na sindika, kandi twe twaba twaratangiye mbere tuzi federasiyo, sindika ikaza ntabwo tuzi uko iyo yaje, gusa twumva ko ari umuntu nyine wivaruye ku bandi akazana sindika. Ahubwo natwe twaba tugize n'amahirwe yo kubonana namwe mukaba mwadukurikirana tukamenya iyo sindika yaje gute, cyangwa se nimba ari federasiyo ibifitiye uburenganzira, kuko natwe bidutera urujijo. Ku ruhande rwa sendika yo ivuga ko yatangiye kwandika abazaba abanyamuryango bayo ndetse akaba ari n'abizaha izo seritifika. Uyu ni Bwana Jado Bikeresi, umwe mu bagize uruhare mu ishyirwaho ry'isendika, akaba ashinzwe ibijyanye n'amahugurwa. Twebwe abantu tuzaha seritifika ni abantu bazi umwuga, bawigiye ku murimo, ni abakozi bakora mu masaro. Niyo mpamvu twashyize icyo kintu ngo uwo muntu agomba kuba azwi muri sendika, tukaba tuzi ko yakoze byibura muri saro kuva ku myaka 2 kujyana hejuru. Ni ukuvuga ngo iyo tumaze baje muri database turimo turakora, dufite abantu hirya no hino mu turere bagenda bakurikirana icyo kintu. Ku ruhande rwa federasiyo yo ivuga ko yumva bivugwa ariko ko ari amakosa kuko umwogosha bafite ubuzima bw'umuntu mu gihe amwogosha, bityo rero ko bagomba kugana amashuri yabashyiriweho. Rukundo Jean Claude ni perezida wa federasiyo y'abatunganya isuku y'imisatsi n'indi mideli mu Rwanda. Icyo kintu turacyumva mu banyamwuga, ariko twebwe nka federasiyo y'abatunganya isuku y'imisatsi n'indi mideli ntabwo tucyemera, cyane ko tubona ko uburyo bwiza nuko abanyamwuga banyura mu ishuri. Waba usubiye muri ya gahunda ya kera, umuntu ashobora kukubwira ko yabyize igihe kinini, nyamara ugasanga arakubeshya, kuko natwe iyo bamaze kugera mu ishuri hari igihe hagera akakubwira ngo mbimazemo igihe kingana gutya, wagera muri pratique ugasanga arakubeshya. Naho ikigo cy'igihugu gishinzwe gushyigikira imyuga mu Rwanda kizwi nka Rwanda Polytechnic kivuga ko nta masezerano bafitanye n'iyo sendika abemerera gutanga seritifika, ndetse ko bagomba kugana amashuri bakiga kuko amashuri ya federasiyo yemewe na leta. Uyu ni Bwana Nzabandora Abdara, akaba ari umuhuzabikorwa wa NEP Kora Wigire mu kigo cy'igihugu gishinzwe gushyigikira imyuga mu Rwanda. Ku birebana na sendika y'abakwaferi ntabwo turayasinya, naho ku birebana no gutanga certificat nkuko nabisobanuye, ikigo cy'igihugu gishinzwe imyuga n'ubumenyingiro ni ishuri rikuru rishinzwe imyuga n'ubumenyingiro, Rwanda Polytechnic, ni ryo ryonyine ryemerewe gutanga impamyabushobozi mu rwego rwa TVET. Ibi bibaye nyuma y'uko ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge RSB gikoze ubugenzuzi kigasanga umubare munini w'abakora uyu mwuga bawukora badafite impamyabushobozi. Hamis Ndikumukiza, Isango Star. Izihirwe na MTN. Muze twishime hamwe maze muhabwe impano buri cyumweru na buri kwezi. Warakoze Rwanda, twujuje imyaka 20 kubwawe. Buri wese ahabwa impano. Ohereza 20 kuri 2018 cyangwa ukande akanyenyeri 140 akanyenyeri 6 urwego maze wiyandikishe ku buntu. Turabanyu. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Everywhere you go, MTN. Turashoboye
MTN is Ihirwe, you get lots of weekly and monthly gifts to celebrate you for simply being an MTN customer. This is our way of saying thank you for allowing us to serve you for the past 20 years. Send 20 to 2018 or dial star 140 star 6 hash to join the celebration for free. Turabanyu. Terms and conditions apply. Everywhere you go, MTN. nyuma yo gufata akaruhuko tukanatumikira abadutumye umuterankunga MTN muri kiganiro biravugwa, tugarutse nanone mu kiganiro nyirizina, ariko mbere yaho twari tubanje kumva inkuru y'umunyamakuru wa Isango Star ivuga ku bigendanye n'amasoro de coiffure. Harimo igisa n'urujijo ku bakora uyu mwuga, baribaza batese turakuraho certificat yemewe. Bamwe bati certificate itangwa na sendika, abandi bati itangwa n'ikigo runaka, ugasanga ni ibintu bisa naho ari igihirahiro. Reka tubaze abatumirwa bacu mbere na mbere babanze bagira icyo batubwira ku byo tumaze gukurikirana, hanyuma Ernest tubone gukomeza kwinjira mu kiganiro. Hamida, mwagira icyo muvuga kuri iyi nkuru, ibivugwamo bihagaze bite? Murakoze cyane. Iyi nkuru nari narayumvishe, nagerageje kubiganira na bamwe muri bagenzi bacu dukorana. Mu by'ukuri uko biteye, numva atari ubwa mbere twicaye muri iyi studio tuvuga ko hariho gahunda yo gutanga certificate ku bantu bigiye ku murimo. Ndumva hari n'umukozi wa WD wasobanuye icyo kintu hano muri studio ko iyo gahunda ihari. Gahunda koko irahari, ntaho yagiye. Mu by'ukuri nka federasiyo ifite ikigo cy'ishuri, ntabwo byayishimisha kumva ko batanga certificate abantu bataje mu ishuri, igihe niko mbyumva. Naho ibirebana n'ibivugwa ko umukwaferi afite ubuzima bw'umuntu mu ntoki, ibyo bavuga ni ukuri, ni nayo mpamvu RSB iri hano cyane, ni nayo mpamvu turi hano, byarebweho cyane. Iki gikorwa rero cyaratangijwe cyo gushaka guha certificate abantu bigiye ku murimo, gitangizwa na WDA fatanyije n'umuterankunga Swiss Contact, bigacishwa uwasabwaga abazahabwa certificate yari sendika y'abakwaferi. Niyo yatanze database, yego niyo mbere y'umutekinisiye, niyo yatanze database y'abazakorerwa assessment, dufatanyije na Beauty Makers Association y'abakoresha. Mu by'ukuri rero aba bantu bo muri federasiyo bafite ikibazo, kuko federasiyo yari iyobowe n'umuyobozi uyoboye sendika uyu munsi. Aho bigaragarira ko hari ikibazo, ntago wavuga ngo ni ikintu cyavutse kitazwi, kuko amasendika abaho kandi kugira ngo abeho abafite ibyangombwa bimenyesheje. Rero ngo irahari kandi ifite ibyangombwa, kuba batayizi nuko nta mikoranire myiza bafitanye na sendika, ariko tubirimo. Ku mugora nagerageje kuvugana n'umuyobozi wa federasiyo Rukundo, musaba ko twaganira mu by'ukuri tukareba ukuntu bakorera hamwe kugira ngo wa muntu bahagarariye wese ave mu gihirahiro. Ikindi kubirebana na Rwanda Polytechnic, uriya muyobozi icyo yavuze ni ukuri, ntabwo atuzi, kuko Rwanda Polytechnic ni ikigo gishyashya, nta mikoranire dufitanye nk'uko yabisobanuye. Ariko ubu twarabandikiye, batugiriye inama y'uko tubandikira tugasaba tukagirana imikoranire, kuko ibi bikorwa byakorerwaga muri WDA niho byimukiye muri iki kigo cya Rwanda Polytechnic. Bivuga ngo rero intambwe twarayiteye, gusaba ko twagirana imikoranire, bari kubisuzuma barebe niba byakwemerwa koko tukagirana imikoranire. Igikorwa rero cyo gutanga certificate kuwigiye ku murimo kirahari, kandi uburyo kizakorwamo ndamara impungenge Rukundo. Ni igikorwa kirimo abatekinisiye batandukanye, tuzagendera kuri curriculum za WDA zisanzwe zikoresha mu mashuri nk'aya ya ba Rukundo, izo TVET, kandi bazakoresha ibizamini bikoreshwe n'inzobere zabihuguriwe. Umuntu uzaba competent azahabwa iriya certificate. Tukunda gukoresha terme ya competence cyangwa not yet competence, kubera ko ntago bari mu ishuri. Yesu uzagaragaza ubushobozi azahabwa iriya certificate. Mu by'ukuri uzaba not yet competence azajya azasubira mu bigo bizashyirwaho byo gutraininga abantu, kuko ntago wafata umuntu ufite imyaka 20 ari mu kazi ngo umusubize ku ntebe y'ishuri. Ikindi kandi bazahabwa certificate zitandukanye n'iz'abanyeshuri barimo kwiga uyu munsi.
zigaragaza ko basanzwe mu kazi. Rero icyo gikorwa kirahari, Rukundo ntagire impungenge. Rwanda Polytechnic ubu niba ifite mu nshingano kandi ikorana ubushishozi nk'ikigo cya leta, izabikora neza ntibagire ikibazo. Aho bizanyuzwa hose nta kibazo, igikuru ni ukuri muntu azakora ikizamini kandi agahabwa certificate agenewe. Madame Hamida, birasa naho hari n'ikintu wakwita nk'amakimbirane ashingiye ku nyungu, namwe niko mubibona? Yego niko tubibona, niko tubibona. Impamvu mu by'ukuri ntago numva ukuntu umuntu ashobora kuvuga ati ntago bafata umuntu ngo bamuhereze certificate ataje mu ishuri kandi unabizi neza ko ari bukora ikizami. Icyo bita ikizami ni ikizami cyakorerwa ku ntebe y'ishuri, cyakorerwa muri stade, ni ikizamini, sibyo? Icya mbere tugomba kureba ese ubundi utanga certificate ninde, abifitiye ubushobozi. Utanga certificate rero ni Rwanda Polytechnic. Urakoze. Ubushobozi. Ndabyumva. Tuze ku ruhande rwa RSB. RSB mukurikije ubwo buryo bw'imitangire ya certificate, mbwiriza irasaba ko umuntu agomba kuba yarabyize kandi afite certificate. Mukurikije ubwo buryo bw'imitangire ya certificate, mwatubwiye Madame Hamida yatubwiye byinshi bisabwa, ugomba kuba uzi produit mezite, ugomba kuba uzi ibyo byose. Ahanga nagira ngo mutubwire byanze bikunze, sinzi wenda kuko iyo mwigisha abantu cyangwa se abantu biga umusatsi nk'uko matubwiye biteye ute, uyu ngura asabwa gukorerwa iki? Ku buryo bw'imitangire ya certificate mwebwe murumva buzaha abantu certificate bazikwiriye koko, bazi byose, bazi ibisabwa kugira ngo babe bashobora kwita n'ubundi ku bwiza bw'abantu? Murakoze cyane Ernest. Icyo nabivugaho ni uko urebye ariya mabwiriza y'ubuziranenge yarabikemuye. Hemewe gusa certificate cyangwa certificate itanzwe n'ikigo kibifitiye ubushobozi. WDA. Ubu ni Rwanda Polytechnic. Urumva rero twebwe ntabwo n'ubundi nihajya kuba igenzura, tugiye gukora igenzura ko dufite gahunda y'uko uyu mwaka uzarangira niba dufite amasaro afite ibirango by'ubuziranenge. Muri ubwo bugenzuzi tuzaba tureba isi yo certificate kuko yatanzwe mu buryo bwemewe. Ikindi tuzareba, ntabwo ureba gusa ngo umuntu afite certificate imanitse hariya, yego nibyo ni byiza, ariko kandi noneho reba ese ibyo akora kuko arabizi. Ni ukuvuga ngo ntabwo ujya muri audit gusa cyangwa ngo ubwo bugenzuzi urebe ibintu, ugomba no kureba imikorere, arabikora gute, ese koko biragaragara ko abizi ko abishoboye. Ibyo byose rero nabyo ntibizagenda birebwaho. Ikindi ni uko mu bukangurambaga twagize habayeho nyine ibyifuzo. Muri icyo kintu rero cyo gutanga certificate ku bantu bigiye ku mwuga basanzwe bakora mu masaro, bafite icyo nakwita uburambe, icyo ni icyifuzo nacyo cyatanzwe muri ubwo bukangurambaga. Dusaba ko nyine hazaba ubwo bufatanye hagati y'amasaro ndetse na RSB na WDA. Hari ibyifuzo byagiye bihabwa WDA, hari ibyifuzo byahawe RSB muri ubwo bukangurambaga nyine bwagiye bukorwa hirya no hino, bikaba ari byo nyine birimo bishyirwa mu bikorwa. Harimo nyine icyo ngicyo cy'amasertifika kandi kiragenda neza. Ibitekerezo byanyu biraza kunyura kuri telefoni 0785832462, muraza gusobanuza, muraza kubaza, ubwo biraza kuba byiza hamagaye abakora n'ababikoramo, kimwe n'undi wese ushobora kuba ariko yaragiye muri salo runaka bitewe no kuba mwakiriye ashobora kubishima cyangwa akabinenga, ingamba zikazafatwa kuri ibyo ngibyo. Ikindi Ernest twakongeraho ni uko ku buhanga bw'ibyuma baraza kudufasha, nihagira uhamagara rwose bahita bamuturekurira byihuse, kugira ngo dusabe n'abatumirwa bacu, noneho nituramuka twumvise umuntu uhamagaye kabani nubwo twaba turi kuvuga, turamuha umwanya kugira ngo nawe wenda abashe gutanga igitekerezo. Ernest, hari indi ngingo nayo isa naho irindi bwirizwa risa naho ritakiriwe kimwe cyangwa se ritahise byakirwa neza n'abakora uriya mwuga. Ni ingingo igendanye no gupimisha abakozi buri mezi. Bo baragaragaza ko ari ibintu bisa naho bihenze kuko buri gihe birasaba cost, buri mezi ane cost, buri mezi yakone cost, n'ababikarikiraga bakavuga ngo bishobora gutwara ku mukozi ibihumbi bigera muri 30 gutyo. Ibintu nk'ibyo si numbaze icyo bari babishingiyeho, ariko wenda hari ukuntu bo babibonye. Mwebwe murabivugaho iki biriya? Katubanze twakira uwo. Alo.
agenda ariko zikongera agerageza ubwo umuntu ashingire kuri ya mibare yo muri ya masaro mwakora ubugenzuzi 30 harimo zingahe zifite abakozi bapimye cyangwa se zifite intego kizo kuba nacyo gikomeye cyane burya indwara umuntu yahereza undi yabikomeye cyane kuruta uko yamwokesha produit cyangwa iki murakoze nibyo mu masaro twagerageje gusura hari abo twasanze baragiye bafatisha ibizamini ariko mu by'ukuri bagiye bafatisha ibizamini bitandukanye ntago turarangiza kubereka ibisabwa ibyo ari byo hari ababyumvishira ibwiriza rigitangira kwigishwa basaba abakozi babo kujya kwisuzumisha ku kirebana n'igiciro rero bakoreraho biriya bizamini dukomeje gukora ubuvugizi turi n'ubu mu nama twakoze ejo twagombaga kuba turi kumwe na Minisante kugira ngo tubasabe turebe niba babishobora kutworohereza abakozi bacu bakajya bapimwa ku buryo buboroheye mu by'ukuri rero ikizamini cyo ni ngombwa ibizamini byo ni ngombwa ko bikorwa ntabwo umuntu yajya gutanga serivisi arwaye indwara yanduza wenda igituntu nko mu mwuka kandi muzidakira n'urugero yego nanabihuza cyane n'ibiri mu ibwiriza bivuga ngo ese mwaba muzi ingaruka ziterwa no guhumeka ibi bikoresho mukoresha ibinyabutabire akenshi hari abarwara ibituntu mu by'ukuri bitewe n'ibyo bakora bakiproteje ni naho mpamvu ma protection cyangwa se mu tuntu two kwirinda twashyizemo amamasike bambara hari abakora inzara bakora icyo twita kubafaringa hatumuka ibintu babihumeka ugasanga yarwaye igituntu ari gukorera umukiriya arakimuhumekeraho twifuje ko bapimwa izo ndwara mu by'ukuri ibyo koko niba igiciro kiri hejuru ubuvugizi bukomeje gukorwa kuko ibi kiri ikigo cya leta na sendika ndumva ikorana na Mifotra na Sestral ubuvugizi buri gukorwa kugira ngo turebe niba koko aba bantu bagabanyirizwa bagapimwa cyambere tubasaba kwirinda bambaye uturindantoki igihe batanga serivisi yari yo yose bagomba kuba bambaye akantu twita mask kugira ngo bo guhumekeraho uriya mwuka abantu ikindi bagomba kuba bambaye imyenda ibarinze amataburiya rero nabo baha serivisi nabo bagomba kuba barinzwe babambitse ibitambaro byabugenewe ibyo twita gawuni ese umuntu iyo mubisobanura numva muvuga ingaruka ziva ku mukwaferi zijya ku mukiriya ntaziva ku mukiriya byo ziza ku mukwaferi zirahari cyane ku bantu nk'abatatuwisiti bariya bakora za tatuwaje akenshi bakoresha amamashini aba arimo inshinge kandi zirakomeretsa kandi kwijomba ni ibintu byoroshye cyane hariya aha icyo nabivugaho ni uko nyine aya mabwiriza n'ubundi yarabikemuye ni ukuvuga ngo hari ukwirinda kugira ngo udatera indwara urimo guha serivisi ariko noneho hari no kugira ngo habeho kurinda abantu batanga iyo serivisi abakwaferi cyangwa se abakora mu masaro nicyo Hamida yavugaga ko standard isaba ko igihe wenda tuvuge urimo gutegura bya binyabutabire ugiye gushyira mu mitwe y'abantu ugomba gukoresha uturindantoki igihe ukoresha ibyo ngibyo bishobora ibyo bitumuka ukaba washyiraho izo masike ibyo byose standard yarabikemuye rwose yabishyizemo ko ni ngombwa ndetse kuba na nyiri saro afite twa dukoresho tw'ibanze dushobora gufasha abantu igihe habaye ikibazo nk'ako kabazo ko gukomereka ugomba kuba afite ya kiti irimo utuntu twose tw'ibanze dushobora guhita tumuvura ni ibintu ni ku mpande zombi ni ku mukiriya no kuri wa muntu utanga serivisi telefone yo irafunguye ni 0785832462 muraza gusobanuza turi ku bijyanye n'ubundi n'imikorere ya salo cyangwa se amazu atunganya ubwiza imisatsi inzara n'ibindi bitandukanye telefone ni iyo ngiyo hanyuma nagira ngo n'ubundi tunse nusubira inyuma gatoya dutangira mwatubwiye n'ubundi buryo muvuga ibwiriza wenda sinzi niba ari uko mwarivuze twe muravuga muti agomba gukorera inzu yabugenewe ndasubiramo uburyo mwabivuze inzu yabugenewe yabiyihe ko tujya kubona tukabona saro iyo ari yose yes mwashyize akantu kavuga ngo yisanzuye umuntu yamenya arenga n'icyo ashobora kuba afite n'akanga kakubwira ko yisanzuye haba harimo n'aya mabase n'amasafuriya n'indobo byose akakubwira ko yisanzuye kwisanzura ubwo nanone kandi n'uyigana babona nta kibazo bakanazana bihuze n'ikigendanye na kosti kuri iki gihe abanyarwanda sinzi niba mutabona gushinga iyo saro isaba ibyo bintu byose gushinga iyo saro isaba ibintu byose na wa mukiriya ukeneye serivisi ufite amafaranga makeya par rapport
yasabwa ku igiciro kuko naho bizagera nubwo jire tutirengagije ko ubuzima bw'abantu ari bwo buhenze kurusha ibindi byose biri ariko ibyo ntibibuza abantu murakoze cyane tuvuga ngo inzu yisanzuye ni ukuvuga nyine biraterwa n'abantu wakira n'umubare w'abantu wakira tukavuga tuti hari ahantu abantu bagomba kwicara niba tuvuze urinjiye mbese icya mbere duteganya ni hahandi ugomba kwakirira abantu nubwo kaba ari akantu gato karinganiye ariko hakaba harahari avuga uti wabyerekanye uti ngiyi reception hakaba hari umuntu uhicaye wenda n'akameza ukaba wateganyije aho abantu nanone bicara igihe bategereje kugira ngo habeho ya consultation nk'uko mugenzi wanjye yavuze abivuga salo zo mu cyaro haba hari nk'agatebe k'urubaho kicara abantu nka bane n'utwo intebe y'urubaho ariko nayo ntabwo ari icyangombwa ni uko aho hantu hari isuku kandi harahari yego kandi abantu ntabwo baragerageza kwisanzura icyo ni kimwe twavuga mbese ku byerekeranye n'inzu ikindi twateganya tuvuga ugomba kuba ufite amazi yayandi nibuze ya robine niba ugiye uvuga uti ngiye kwiyoza umuntu mu mutwe ntujye gutegereza kujya gushyushya kugira ngo ufate ibyo usuka mu mutwe nibuze habe hafite hari uburyo bwateganyijwe buhari ko hari robine ifungura y'amazi ugahita woza umuntu nta kibazo biteye ikindi twavugaga nyine ni bwa bwiherero ku bagabo no ku bagore ku gitsina gabo no ku gitsina gore butandukanye umuntu yavuga ngo biragoye ariko ni ngombwa isuku ni ngombwa isuku ni isoko y'ubuzima ikindi ni inyubako dukunda kuvuga ni inyubako ushobora kugirira isuku ni ukuvuga ngo wenda tuvuge harimo sima ushobora kuhoza wenda ku nkuta ushobora kuzoza ni ibintu nk'ibyo bishobora kuba ari bitoya ariko bigaragaza bifite isuku hinjiramo urumuri ruhagije mbese hari n'umwuka mwiza urumva uje gushaka ubwiza uje gushaka kuruhuka injira ahantu ubone ko hagufasha bya bintu uje gushaka ikindi hari ibyo nyine bisanzwe n'ubundi biri mu mabwiriza ya leta agomba kuba ufite uburyo nyine bwo kwirinda inkongi z'umuriro inzu yawe ugomba kuba iri muri ifite ubwishingizi hari ubwishingizi ibyo byose ni ibintu ntabwo ari ukuvuga ngo uhise ubigeraho ni kwa kundi twavuze ngo tugiye kuzishyira mu byiciro salo ariko zizagenda ziherekezwa ziyungura ntabwo ibintu byose byahita ko biboneka ariko nibuze bikagenda byiyungura bigenda neza. Ernest impungenge zanjye rwose dore ahantu zishingiye sinzi niba wenda muri buze kubasha kunyumva neza. Jire mbere yuko tuvanga ihangane tubaze Amida ibyo bintu bisabwa mwebwe murabona nta mbogamizi zirimo nta bigoye birimo hanyuma niba bitagoye kubera icyaka kanya izo salo mwagenzuye nta n'imwe irimo yujuje na kimwe ibisabwa. Murakoze Ernest. Icyo mbona akenshi byicwa n'abantu kuba barabiganirijwe ngo babihugurweho ari narwo rugendo dukomeje tuzakora kugeza igihugu cyose. Iyo ugiye kureba usanga uyu muntu ntabwo afite ahantu abantu bategerereza ngo baze kwakirwa bahabwe serivisi ariko ugasanga intebe ziranyanyagiye ahantu. Iyo tumaze kumuganiriza rero akafata ririya bwiriza akarireba yibuka kumenya ko agomba gutegura aho abantu bazategerereza ntabwo ajya kugura ibindi bikoresho ahubwo araza gufata ziriya ntebe zegeranye avuga ati izi ni iz'abakiriya bategererezaho. Niba yarese gusa yari yibereye hariya yiterekaho tubase n'ibiki byose ko twarabibonye abigarura ahantu amenye ko agomba gutegura umuntu wakira abantu. Niba y'amazi yajyaga reka yatiyo amazi agashoka akicira mu mugende amenye ko agomba kuba afite icyo bajyamo cy'amazi mabi. Mu by'ukuri rero twabonye nta kigoye kirimo. Ikindi ziriya zose twabashije gusura mu by'ukuri kuvuga ngo ntabwo zujuje ibisabwa ibikoresho byose twarabibonaga ko babifite ahubwo uburyo bisetinzemo ari cyo kibazo. Niba bisetingamo neza bakabigirira isuku bikabasha kugaragara wakinjira ishusho rusange ya salo ugahita uyibona bizagenda neza. Twakira umuntu. Allo. Allo. Oui. Allo.
nitwa Nzabayimana Innocent. Yego Innocent. Nkaba ndi umukwaferi. Yego. Vuga unyarutse uri gutinda cyane. Umukwaferi mazemo igihe muri salo ko ndimo ndamara imyaka irenga 16. Yego. Nakurikiranye nanjye ikiganiro kiri gutambuka hano, ariko ndashaka gusobanuza. Yego. Nanashima ubuziranenge icyo kintu bateguye cyo kuvuga ngo umuntu agira isaro ifite ubuziranenge, aba ari isaro iba mu mujyi wa Kigali. Yego. So ariko tukagira ikibazo mu bibazo bihereranye hagati ya sendika na federasiyo, cyangwa se n'ibandi baza bita ngo ni ingaga cyangwa ngo ni ibigo ngo ni amahonije n'ibiki byose. Abo bantu turagira ngo badukure mu kirahiro, batubwire uburyo twebwe dushobora kubona izo seritifika. Yego. Icya mbere hari amafaranga bagiye batwaka abo bantu bagiye baza gutyo. Yego. Ngubu gutya hari tukibara gufata seritifika za mbere twahawe na federasiyo. Na federasiyo. Batubwiye ko ngo bagiye kudusanga inkunga muri DF. Yego. Ayo mafaranga twarayasanze. Yego. Ntabwo tuzi irengero ryayo. Yego. Muri federasiyo. Simbizi ni kuko bazari benshi niba ari federasiyo niba ni ariko icyo gihe cyo ndatekereza federasiyo yari itarabaho. Yarangahe? Ari ababyo bagiye baka 5,000. Abandi bagiye baka hejuru ya 5. Batubwira ko ngo bagiye kudusabira ngo muri BDF. Muri BDF. Twarategereje ayo mafaranga niba azaza mu myaka twarahebye. Ni abantu babatse amafaranga na abantu babiri batandukanye, uvuze hari abatswe 5 n'abatswe hejuru ya 5. Ni babiri batandukanye? Nukuvuga ngo twebwe abantu mu makoperative to makoperative yibumbiye muri iyo federasiyo. Hari icyo bagiye bavuga ngo nama iniyu. Ama? Iniyo. Yego. Nukuvuga ngo bagiye babishyira mu niba nabyitanye ibyiciro niba nabyitanye ibiki. Buri bose bakaka ayo bishakiye. So dufite imigabane twagiye dusanga mu makoperative. Yego. Kugeza ubu iyo tuvuze ngo imigabane yacu iri hehe, irakora iki imigabane yacu, baratubwira ngo federasiyo ngo yarigujije bizayishyura ngo koperative. Ngo federasiyo ngo yayagujije amakoperative. ngo ayo mafaranga ngo ndayahasire ku makote. Twajya koko kureba tugasanga kuri kote zacu iyo migabane shingiro yacu ntabiriho. Okay, baraza kugusubiza wenda ahari ni ikindi kibazo je ntekereza ko cyihariye kuko ni bimwe twariho by'amasertifika kwishyira hamwe mu makoperative, ninde wemewe ninde utemewe. We nutanyurwa ibyo bagusubiza uraza kongera, turacyafite umwanya n'abandi baraza kukunganira. Urakoze cyane Innocent. Arakoze cyane. Niba hari undi kuri telefone turamwakira, iracyafunguye ni 0788532462 gatatu. Twebwe turaza gukomeza kuba tuganira, telefone yo niyo ngiyo. Hanyuma reka tubasabe mugire icyo muvuga kuri ibyo ngibyo Innocent avuze kugira ngo tugende dukomeza buri kibazo kize gusubizwa kandi mu buryo burambuye. Murakoze cyane. Reka nshimire uwo muntu utanze ibitekerezo bye. Ni cya kibazo twahereyeho tuvuga kijyanye na cya kiganiro cyanatanzwe ubushize. Iyo ugiye kureba usanga hagati ya federasiyo na sendika hasa nk'harimo utubazo tumaze igihe mu by'ukuri koko tudasobanutse imbere y'aba bakozi duhagarariye. Ariko kandi nk'uko nabibabwiye turakataje kugira ngo turebe ukuntu twahuza izi nzego, wa mukozi ave mu gihirahiro. Nibyo federasiyo hari ibyo
yatangiye ikora isaba umugabane. Ntabwo ndi bubyita amakosa, biba amakosa iyo bidakoreshejwe nk'uko byasezeranywe n'abanyamuryango babo. Kuko nk'uko abivuze ati federasiyo idusaba ayo mafaranga na sendika yari itarabaho, sinzi nawe mutabyumvishe. Ni ukuvuga ngo seritifika ubundi zo ntizigurishwa. Seritifika ni ubuntu, iyo ukoze urayihabwa, ugatsinda urayihabwa. Ntabwo yigeze igurishwa, ariko sindi bureke kuvuga ku mafaranga yasabwe n'abanyamuryango. Munyemerere mbivugeho. Amafaranga yatanzwe n'abanyamuryango muri sendika hariho 5,000 by'ikarite y'umunyamuryango, hakabaho igiceri cy'ijana gitangwa buri munsi, akaba 3,000 ku kwezi by'umusanzu w'umunyamuryango. Basobanuriwe no mu nama yabereye muri Maison de Jeunes, basobanuriwe icyo kiganiro twazakibaha. Hari abayobozi batandukanye basobanuriwe umusanzu batanga abanyamuryango icyo ukoreshwa, bishyiraho bakorera, uhemba abakozi nkatwe. Nkagenda umutekinisiye ufite kontra ya sendika ndahembwa, ntabwo ndi umunyamuryango wa sendika, ngenda umukozi. Aho ayo nta n'ikibazo afite. Ni ukuvuga ngo rero iyo misanzu basaba, abantu batandukanye basaba imisanzu si ubwa mbere mu byumvishe. Mu by'ukuri rero ikibazo yabajije hagati ya federasiyo na sendika harimo ikibazo. Mu by'ukuri koko niba uyobora federasiyo, uyobora sendika ariwe wayoboraga federasiyo, akavayo akaza kuyobora sendika, birashoboka ko hari utubazo twabo bagiranye tutazi utwo ari two, ariko turi kutwinjiramo nk'abavugira umukozi, tumenye utwo ari two, turebe ukuntu twadukemura, uko tuzakemuka. Naho kubirebana no kuvuga ati hari abaza biyita ingaga, hari abaza bita federasiyo cyangwa na sendika, na iniyo, harimo n'ikintu bita iniyo. Twayobewe twabarirwa hehe? Mu by'ukuri rero hari ayo ma iniyo cyangwa se amakoperative abarirwa muri federasiyo. Kuvuga ngo federasiyo niyo iyakuriye. Iyo rero ikaba igenzurwa na RCA, ikigo gishinzwe amakoperative. Ngira ngo iyi ngiyi iri mu rukundo, buriya bo bagenzurwa na RCA. Bagize imyitwarire itari myiza, badakoze neza, RCA niyo ibakurikirana ikababaza. Umuntu ujyayo rero ninde, n'ushaka iki? Hajyayo umunyamuryango cyangwa se umunyamwuga, bitewe niba ari mu bamotari harajyayo umumotari, niba ari mu bakwafere harajyayo umukwafere. Bo hari imigabane basaba. Ya migabane icyo bayikoresha, mu mbabare sindi ubitindeho cyane kuko sinigeze mba muri iyo koperative jyewe. Ya migabane hari icyo bumvikana bazayikoresha, igihe cyagera bakayisubiza ba nyirayo. Numva murandusha kubimenya bitewe n'ibiganiro mugira n'abantu batandukanye. Nibyo rero koko byarabaye, bibakavuyo, imigabane ntiyasubijwe abanyamuryango cyangwa se abanyamwuga. Kuko n'ayo makoperative bavuga kugeza ubu ngubu duhamagarwa n'abantu benshi, hari n'abatwandikira nka sendika batubwira yuko ayo makoperative atanabaho. Ahubwo turasaba cyane RCA nayo izahaguruka ibikurikirane koko, irebe niba iyo federasiyo yaba atari baringa koko ifite amakoperative ihagarariye, cyangwa se ibyo yemerera abantu kubagezaho ibibagezaho. Ninjya ku ngaga zivuka, ibyo koko urugaga yavuze turaruzi. Ni urugaga rwavutse rw'abakwaferi. Uyu munsi nabo ejo twagomba gukorana inama, ntabwo byabaye ngombwa ko tuyikorana bitewe n'uko Rukundo atabashije kuboneka. Twaraganiriye nabo badusobanurira icyo bamaze. Batubwiye ko ari abantu bavutse kugira ngo bashyireho amasaro y'abakozi. Nibamara gushyiraho amasaro y'abakozi, bo batange kontra ku bakozi nk'uko ibwiriza ribisaba. Nibashyiraho kontra ku bakozi, ba bandi bahagarariye aba owners nabo babashe guha kontra ba bakozi. Mu by'ukuri ni icyo bagamije. Bafite ibyangombwa bahawe na RDB nka kampani. Numva banambwiye ko bafite icyangombwa bahawe na RGB. Bafite ibyangombwa 2. Urwo rugaga rurahari, narwo rero rujyamo. Ndumva hari amakotizasiyo batanga abakozi bari kwishyira hamwe ngo bazafungura amasaro. Urwo rurahari. Noneho hakaza rero sendika ikora ubuvugizi ku bakozi. Sendika ihabwa ibyangombwa na Sestrari. Ndumva inabarirwa muri Mifotra, muri Minisiteri y'Abakozi. Iyo sendika rero irahari kandi irazwi. Iyo sendika ifite ibyangombwa n'ibyo itarabona, iri mu nzira yo kubihabwa na Sestrari. Ndumva ku bwanjye ujya muri sendika rero n'indi ni umunyamwuga wese ukeneye gukorerwa ubuvugizi. Ntekereza ko n'ubuvugizi bwakozwe harimo n'iki gikorwa cyo gutanga amasertificate, cyakishwa muri sendika kitakishwa muri sendika, ariko ubuvugizi bwakozwe na sendika
ifatanyije n'abakoresha kugira ngo twubahirize ibibwiriza by'ubuziranenge. Mm. Ibyo byarakozwe, si nabwo bwonyine. Uyu munsi hari ubundi buvugizi twasabye RSB kutwigishiriza nk'uko ibwiriza ribivuga. Baravuga bati ntabwo wemerewe gukora ku muntu, ku mubiri w'umuntu utazi ibice biwugize. Ugomba kuba warize ubumenyamuntu cyangwa se anatomy, ukaba uzi imitsi, ese nkanze uyu mutsi nabi habaho izihe ngaruka, ese mfashe igufa nabi byagenda gute. Ubwo buvugizi bwarakozwe. RSB yatwemereye ko tuzafatanya ikadufasha tukabona abantu batraininga aba bakozi bacu koko bagakora ku bantu bazi icyo bakora. Ese niba ugira n'inama umuntu amavuta yisiga, iby'uruhu urabizi, uzarera ijiri bumutere bwa nyuma cyangwa amaproduit ugiye gukoresha urayazi. Ubuvugizi burakomeje gukorwa na sendika. Rero mu by'ukuri ujya muri koperative yemerewe no kuba muri sendika kuko ntibikora bimwe, ariko zose zijyamo abo banyamwuga bahuriye ku kintu kimwe. Ariko Madamu Hamida, jya aho ngaho ngize igisa n'impungenge. mu minsi yashize duse n'abatandukiriye gatoya, Ernest warabizi, twigeze no kubiganiraho mu kiganiro n'inzego zitandukanye. Ni nk'ikibazo cyabaye mu bigendanye n'amadini, ugasanga nta rwego rusa naho rukorodona ibyo byose. Ubusanzwe ubundi ni uruhe rwego rwakagombye kuba rushyira guhuza muri ibyo byose ku buryo ruvuga ruti naka arakora iki, ibi bihagaze gutya, ku buryo umuntu avuga ati ndajya aha, nemerewe kujya aha. Kuko urumva rimwe n'imwe umuntu avuga ngo ndi muri federasiyo, undi ati ndi muri sendika, undi ati ngiye muri koperative, hose ndahagiye. Ugasanga habayemo ikintu kimeze nko kubivangavanga. Ubundi niho umuntu yemerewe kujya. Noneho wanahuza n'inzego z'ubuyobozi bw'izo niba ndazita gute, bw'izo nzego zose, ukumva sendika na federasiyo ikaze ari nayo iri hejuru iti ibyo muvuga ntitubyemera. Ugashaka uburyo nyine ibintu babishyize mu murongo katwakira undi muntu. Allo oui, baramutse neza. baramutse. Yego ibiganiro cyawe nari nakomeje kucyumva nuko nari ntwaye nkabura uburyo nabavugisha. Yego ntacyo. Ariko mbere na mbere mbaje gushimira uwo mudamu Hamida uburyo asobanuye ikintu. Impamyabushobozi uburyo zitangwa, umuntu ajya kwiga agakurikiza. Ikindi kintu, abantu bakora salo hari ahantu bajya barenganira. Ibyangombwa basabwa, sinzi, hari ikibazo wenda ndabaza muraza kukigira icyo mukivugaho. Sinzi niba salo yogoshera 1000 cyangwa se igakorera yenda urwo rugero rwo ntanga n'umuntu wogoshera uri Bumbogo cyangwa uri Nyabikenye wogoshera 300. Hari ukuntu mugeze kuvuga ngo hari arukoro ngo ntabwo bayemewe, ngo hari ibyangombwa bisabwa. Sinzi yenda niba iby'abantu iyo umuntu wogoshera 1000 n'uri Nyabikenye wogoshera amafaranga 300, niba yenda ibyo byangombwa bisabwa, yenda umuntu wogoshera mu nce za Nyabikenye cyangwa Nyaruguru niba azabasha ntabwo mbizi ahantu wenda mwaza kuhasobanuraho, cyangwa niba zafunga iyo salo yenda abantu babo bakazajya ntibazogoshe ko ibyangombwa bidakenewe. Ikindi kintu nakongeraho, njyewe ndumva niba habaye ikibazo yenda kera umuntu yigaga, umuntu akamwigisha kogosha, yamara kwigisha kogosha abimenye bashinga salo kogosha, ariko ubu niba hasabwa certificate uyu munsi, yenda umva ibintu bigomba kugenda gake, bakavuga ati noneho mwige cyangwa se mukore ibizamini, iyo mutakwiga mukajya ku bizamini cyangwa nuko akora ikizamini, ariko bikagira inzira binyuramo, haba ari ibintu bihutiyeho. Ugenda ukinjira muri salo ngo umbwira niba udafite ibyangombwa, ukandika amafaranga, bagacibwa amande, tujye tubona aho bacibwa amande atagira ingano. Ni ibintu birebire, aho mwadusobanurira, mwadufasha bakadusobanurira. Ni birebire byo nyarutsa, urakoze. Hanyuma ngira ngo nanjye nibaza ntese standard ko ari zimwe ku bantu batanganya ubushobozi, aho ntikizaba ikibazo. Ubwo reka duhere kuri Madame Anastasie, hanyuma agira icyo avuga, tujye ku rundi ruhande. Murakoze cyane, ndashimira n'uwo muvandimwe ubajije icyo kibazo. Salo koko ziratandukanye, ziri mu byiciro bitandukanye. Niyo mpamvu natangiye mvuga ko igikorwa cya mbere twateganyije nk'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge ari ukushyira amasaro mu byiciro, tukareba aya ngaya ari mu rwego ruciriritse, ayafite nibuze ibyangombwa by'ibanze kugira ngo umuntu atangire gushinga salo, ayafite nibuze isuku ihagije,
aya ngaya aragenda yisumbura. Ni ukuvuga ngo ni ukugenda wisumbura. Ufite ibyangombwa by'ibanze, hari ibyo birebwa n'isuku ku bantu, aho ukorera, ya nzu twahoze tuvuga, ya nyubako. Noneho tukagera no ku bakozi. Abakozi bameze bate? Ntabwo tuzagenda turebe tuti ntabwo ari ngombwa tuvuge nk'uyu muntu wo muri Nyaruguru ko abakozi be wenda bose bafite certificate z'ibitangaza, ariko wenda hari umwe ushobora kwigisha abandi, ariko bikagaragara ko ya gahunda nibuze yo kwigishwa ihari kandi barimo barigishwa. Icyo ngicyo kikaba ikintu cy'ibanze tuvuga. Ntabwo kandi tuzavuga ngo umuntu ari muri Nyaruguru ntakeneye yasuku, ntakeneye bwa buzima dushaka ko abanyarwanda bose bagira ubuzima bwiza. Rero no kuvuga ngo nubwo hari ibyo byiciro, ni ibyiciro bizafasha kwigisha, tukagenda duherekeza ba bantu kugira ngo bagere kuri bwa buziranenge bw'ibanze. Ntabwo wavuga ngo saro wenda iri muri hoteli runaka ikomeye muri wenda muri Marriott ifite imeze nka ya yindi iri Nyabugogo wenda ibyangombwa by'ibanze cyangwa tunduti. Ibyangombwa by'ibanze no kubireba n'ubushishozi kandi abantu bakagenda batera imbere gahoro gahoro. Icyo nabivuga. Hamida, murahera kuri kiriya cya mbere cya biriya bintu bumva bisobekeranye cyane bisa n'ibigora abakwaferi kubyumva, kiriya kibazo cy'uriya muntu wa mbere. Ikibazo cy'uwa mbere kirebana na binarindi musobanura abaza ati ninde wemewe twajya hehe. Izi nzego zose ziremewe kuko zitemewe ntizahabwa ibyangombwa, ahubwo ni gute twasobanukirwa uburyo aba banyamwuga bacu bazigana. Ku bwanjye baba bakora ibintu bitandukanye, ariko ikibazo gihari uyu munsi ari nayo ntambwe twatangiye gutera yo guhuza ziriya nzego zose ngo dukorane inama, buri umwe wese azane statiye ayishyire hano, turebe ese aba bantu bahuje inshingano bemerewe kuzikoraho bose. Kuko hari uza akakubwira ati jyewe ngiye gutangira kwaka umusanzu abakwaferi, baragowe. Undi agaca hirya ati ndaje naka umusanzu, wajya kureba ugasanga n'ibyangombwa bye mu by'ukuri nta naho bihuriye n'abakwaferi, sibyo? Niba uvuga uti ngiye gushinga amasaro, biravuga ngo wabaye owners, ntabwo kiri umukozi. Uraza kuba uri muri association ya beauty makers, abantu bafite amasaro banabimenye, hari association yabo y'abakoresha. Bazigane, bagende bicarane, bacoca ibibazo biri hagati yabo nk'abakoresha, abakozi nabo bagane sendika bacoca ibibazo biri hagati yabo nk'abakozi. Ibitagenda neza twicare tubiganireho bikosorwe. Kandi umuntu ushaka gutera imbere nagane za federation, agana amakoperative, niba koko akora nk'uko bikwiye. RCA nicyo ibereyeho, niyo ishinzwe kubireba, zibaye zidakora nk'uko bikwiye zakabaye zarafunzwe, ntago ndi buzicire urubanza. Ikindi abo bakoze urugaga niba berekana imigabo n'imigambi yabo, koko wamukoza kumva hari icyo yamufasha, n'uburenganzira kujyayo. Ariko cyane ndavuga kuri sendika kuko niyo ninjira mu byayo nk'umutekinisiye wayo. Yewe numva sendika igomba kubamo umukozi wese, kuko sendika nishinzwe kuvukorera ubuvugizi abakozi. N'urugaga rw'abakozi, n'urugaga rw'abakozi nk'uko sendika zindi zisanzwe zikora, iz'abarimu, iz'abaganga, iz'abantu batandukanye, nuko na sendika yabo y'abakwaferi ikora. Bayigane, bagende batange ibitekerezo. Ariko niba uri muri koperative ntuyivemo, ubona inyungu ikumariye n'ibidakora neza, n'uburenganzira bwawe nk'umunyagihugu, gana ibigo bibifitiye ubushobozi babagira inama uko bakora. Ariko ube no muri sendika kuko iragukorera ubuvugizi. Ubuvugizi ukoramo cya mbere, turi gukorana n'abakoresha. Ejo umukoresha ashobora kwambura umukozi wacu yari umunyamuryango muri sendika, ntabwo aburanirwa yiyishyuriye umwavoka. Sestrale ni kimaze, iramufasha. Cya kabiri, aho serivisi agiye gutanga, kuko dukeneye ko banatanga serivisi yuzuye, itanzwe neza kandi ku gihe. Aho wumva udasobanukiwe ku kintu urimo gukora kandi mu by'ukuri boss akikuizema kiguhembera, gana sendika. Niyo mpamvu ifite, numva natangiye mbabwira ko ndi n'umwarimu, niyo mpamvu ifite abatekinisiye b'abarimu batandukanye, ifitemo n'abakozi basanzwe bari hanze mu masara atandukanye bandi bakora ibitandukanye. Tugufasha igihe hatarajya iyo training center izafasha abo bantu bamaze gutsindwa wenda ibyo bizamini. Tugufasha usubire mu gutanga service ukora ibyuzi.
urumva rero mu by'ukuri ntabwo navuga ngo umuntu yemerewe kujya aha ni uburenganzira bw'umuntu. hari icyo atanaza ashaka kongeraho? Icyo nashaka kongeraho ni uko mu gushyira mu bikorwa aya mabwiriza y'ubuziranenge tuzafatanya n'inzego zose zihuriweho n'ibyo bibazo. Twatangiye tugirana inama n'ibigo ndetse n'abafatanyabikorwa. Twagiranye inama na RGB, kiriya kigo gishinzwe imitangire ya serivisi nziza, ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB, umujyi wa Kigali hano kuko twari turi nyine hano i Kigali. Twajyanye kandi twari kumwe kandi nanone n'aya masosiyasiyo n'iyi sendika y'abakwaferi noneho n'abanyamasaro na WDA n'abanyamasaro, ku buryo kugira ngo buri wese tuzamenye ngo ashinzwe iki. Numva rero ko nako kajagari kazacika ko kuvuga ngo sendika yatwatse amafaranga byagenze. Twatangiye gushyiramo imirongo migari yo kuvuga ngo buri kigo gishinzwe ibi n'ibi, minisante ishinzwe ibi, inzego z'ibanze nazo tuzakorana zishinzwe ibi. Twatangiye kubishyira mu nyandiko, twamaze no kubyumvikanaho mu nama tumaze iminsi tugirana, ku buryo rero numva ari ikintu kizakorwa n'abantu bose bahuriweho n'ibyo bibazo, bigatuma rero bizumvikana neza kandi bikagira umurongo. Rero twamara impungenge abo bakwaferi bavuga bati tujye he, tunyure he, duceshe ibibazo. Murakoze cyane. N'ubundi kimwe mu by'amabwiriza yagiriweho ni ukugira ngo n'ubundi ashyire ku murongo ibitari ku murongo, izo ngaruka zishobora kuva mu umuntu yagannye ziriya nzu zitunganya ubwiza zose zikaba zagabanyuka. Tugana rero ku musozi w'ikiganiro, nihaza umuntu umwe wenyine utanga igitekerezo cyihuta kigufiya. Alo yagiye. Nihaza utanga igitekerezo kigufi cyane turamwakira muri iyi minota mike yisigaye, ariko hagati aho ngaho nagira ngo n'ubundi tugaruke ku cyo mwakomojeho n'ubundi nacyo gishingirwa amaproduit akoresha muri aya mazu aramukoresha. Minsi yashize twigize gukora ikiganiro, Jire arabyibuka n'abantu muri RSB barabyibuka, ndakeka twakoze ikiganiro n'ubundi abantu bakubwira bati twebwe produit tugura n'ubundi tuzigura ku isoko byanze bikunze tukumva ko zuje ubuziranenge, nyuma yo kureba ko zitataye igihe, uko zitarengeje igihe. Icyo ngicyo ukumva ribuka kukireba. Nanone muri rwa rwego rw'ubushakashatsi butandukanye bwa RGB, RDB n'izindi zitandukanye bugaragaza ko abanyarwanda bafitiye icyizere kiri hejuru muri za 80 kuzamuka inzego z'ubuyobozi zitandukanye, harimo n'izo ngizo zose ziza muko zigenda zimanuka, niko cyizere kigenda kigabanyuka. Abanyarwanda bizera ko n'ubundi byinjiye mu gihugu, RSB iri ku mipaka hirya no hino bimeze neza. Icyo afite gucungana nacyo ni ukuba ibintu bitaratakaje igihe, kandi kuko bakakubwira bati ibintu twarabigenzuye. Ndetse acunganwa n'izina ry'icyo ashaka uko rihuye n'icyo ahawe. Yego, ibijyanye n'izo produit zikoreshwa nyuma y'ibyo ngibyo, ikindi musaba abantu ni iki, imbogamizi muhura nazo mu ikoreshwa rya zira produit ni nk'izihe? Imbogamizi duhura nazo uko twabirebye, abakozi akenshi hari igihe badakurikiza amabwiriza nyir'uruganda yashyize ku gikoresho cye, cyane ko ari ubuzi ibigikozemo. Ndumva icyo ngicyo naboneraho gushimira uruganda Moviti na Miyadi badahwema guhugura abakozi bacu ku maproduit yabo bakora, ariko turacyafite imbogamizi ku maproduit yandi ava hanze wenda badakurikira ba nyir'inganda ngo baze bahugura abakozi, ko abakozi bacu bose siko bazi gusoma indimi z'amahanga. Mu by'ukuri rero kugira ngo ukurikize amabwiriza no kuraza kuba wayasomye. Izo mbogamizi zibaho, ushobora gusanga umuntu yafunguye nabi produit ye. Urugero wenda tujye ku ya relax, habaho produit hakabaho n'amazi yayifungura koko ngo ibashe gukora icyo yagomba gukora, activator. Niba rero ashobora kubifungura nabi, rimwe na rimwe hari n'usukamo après shampoo yayize y'amazi yo gufungura, cyangwa agasukamo livide yo gufungisha ibigude, byagiye bibaho twarabibonye. Hari no mu masaro, hari umuntu wigeze kogeshamo umuntu amazi yamwogeshejemo peroxide ifungura tentire, nkaho yamwogeshejemo post cara shampoo. Umuntu yari yakoze tentire, nkaho yateruye ya post cara shampoo ngo ayimwogeshemo, we yamushyizemo amazi afungura tentire. Byarabaye muri saro rwose kandi nziza cyane, ntabwo ndi buyivuga izina mu nyemerere, ariko ni mushaka uwo byabaye umutekinisiye byabayeho nabaha nimero ze mukanamuvugisha.
byarabaye mu by'ukuri rero ni icyo tujya duhura nacyo aho umuntu akubwira ati ngewe nzi kudefiriza nyamara ntabwo azi produit shampo yakoresha akuramo ya produit. Twebwe tugira amashampo ubwoko butandukanye dukoresha burenze n'icumi. Nk'ubu wakoze relax ushobora gukoresha nomoriza shampo cyangwa agakoresha neutralizing shampo kuko ni shampo ikuramo produit tutarebesha amaso. Uje arwaye imvuvu ushobora gukoresha antidandruff shampo. Ariko mu by'ukuri uyu muntu nubwo yarebye ku itariki yo kurangiza igihe kiriya produit iriho koko ariko ntabwo ari bumenye ese iyi shampo interetse imbere niyo bakurishamo produit cyane iyo bozamo umuntu uje gusokoza gusa bisanzwe. Ese iyi shampo niyo ivura imvuvu arabimenya gute rero nuko araza kuba yabisomye. Aho twaraharibye kugira ngo twubahirize ibwiriza koko ya maproduit akoreshwe nk'uko bikwiriye. Dusanga ni byiza ko twahozaho amahugurwa. Ikindi twabonye nk'imbogamizi iyo ngiye gutoranya produit ubundi ngomba kuba nzi karite z'imisatsi. Ubu tuvugana abakozi bakora muri iyi sekiteri bazi karite z'imisatsi ni bakeya. Hari igihe tuvuga ngo imisatsi wenda iri mu moko atatu, habaho izo njwiri iyo twakita injwiri, hakabaho ayo marende, hakabaho n'irambuye ijya kuba straight kandi itarajyamo produit. Twakongera tukavanga umusatsi kandi ugizwe n'ibice bitatu. Kuko umusatsi buri ugira icyo twita umuzi, ukagira uruti rwawo, ukagira n'ibyo twita amagaragamba. Ntabwo ndi buvuge mu ndimi z'amahanga, tukamuresha izo nizo bagenzi bacu twumvikanaho cyane. Mu by'ukuri rero iyo utaramenya umusatsi cyari cyo umenyera amagaragamba amaze iki ku musatsi ubundi uruti rwo rumaze iki. Twe tuvuga ko uruti rw'umusatsi nirwo rukorerwaho serivisi zo muri salo. Hanyuma ari amagaragamba niyo agena chemical process, niyo agena mbese uburyo produit iri bukoreshwa. Kuvuga ngo uyu muntu iyo afite amagaragamba afunguye ashobora gukoresha produit yoroshye wenda regular cyangwa melt. Iyo afite amagaragamba afunze ashobora gukoresha super. Kano kanya niba utaramenya ibice bigize umusatsi uraza guhitamo super ukurikije iki, urahitamo regular ukurikije iki. Ese niba utaramenya amoko y'umusatsi umenye ko habaho injwiri, hakabaho irende, hakabaho iki. Ji urampa umwanya mbaza akabazo kamwe dusoze cyangwa nawe baza kandi urakoze. Njyewe ndashingira n'ubundi hari abantu babiri. Hari umuntu wigiye mu mwuga nk'uko nguko wavuze amaze imyaka 15 cyangwa n'itandatu nk'uko Innocent yatubwiye akora iby'ubwogoshi cyangwa se atunganya ubwiza. Uwo nguwo abafite byanze bikunze afite ibyazi. Hakaba n'umuntu wagiye kwiga yabyutse mu gitondo akajya mu ishuri ryigisha ubumenyi ngiro akiga ibyo ngibyo akabyiga. Abo bantu babiri tukabihuza n'ubundi na cya kibazo cy'ireme ry'uburezi riri mu Rwanda handi bavuga bati umwana yiga kubaka atarigeze agerekeranya itafari na rimwe akarangiza kandi bakamuha certificate. Nakoze ku mwiko. Yego. Abo bantu ireme ry'uburezi muri abo mashuri y'ubumenyi ngiro ni ikibazo gisa n'ari rusange. Umuntu wize avuye n'ubundi waje akicara ku ntebe y'ishuri n'uwo nguwo wundi, abo bantu n'ubundi bazava ku ntebe y'ishuri muri mwize ubumenyi bwabo mu gutunganya ubwiza bw'abantu. Ubwo ni mwebwe na RSB mu magambo avunaguye kuko iminota yisa n'itujyanye. Nabanza. Atanazi nabanze cyangwa murakoze cyane ku icyo kibazo cyiza byo kuvuga ngo niba twizeye ubuziranenge bw'abo bantu. Niyo mpamvu nyine hashyizweho iyi gahunda nka RSB twashyizeho ni ukuzakomeza nyine gufasha dufatanyije n'abarebwa n'ikibazo bose gukomeza gukangura abantu abo bakora mu masaro, abo ba nyiramasaro ndetse nabo n'ayo ma association, tugakorana n'inzego z'ibanze ku buryo tugera kuri buri wese. Hazabaho rero ayo mahugurwa ahoraho, dufite gahunda ihamye, tukagira noneho na gahunda tuzagirana na WDA yo kureba uburyo ndetse n'imfashanyigisho yarushaho kunozwa. Imfashanyigisho ikanozwa tugashyiramo ndetse n'ibirebana n'aya mabwiriza y'ubuziranenge y'umusaro. Icyo ni icyo twimirije imbere kigomba kwihutishwa. Ikindi twumva tuzakora kugira ngo bwa bumenyi bwiyongere no kuzagira ibyo duhindura mu Kinyarwanda, nk'aya mabwiriza akajya mu Kinyarwanda, kwashyikirizwa inzego z'ibanze zitanga ibyo byangombwa ku buryo byatangirira hasi bikagenda bizamuka. Ikindi dufite cy'akarusho ni uko tuzafasha nyine ya masaro ku buryo muri gahunda mu igenamigambi y'umwaka
tugomba kuzaba dufite twagize mu igenamigambi ko hari amasaro agomba guhabwa ibirango by'ubuziranenge. Icyo gihe yahabwa n'ibyo birango bikaba akarusho ko kwerekera ku bandi ko bya bintu bishoboka. Niba inama zibera hano mu Rwanda abantu bakaza bavuga bati mu Rwanda hameze neza, hafite amahoteli meza, reka tugire n'amasaro ari kuri rwa rwego rufite ibirango by'ubuziranenge. Gahunda rero irakomeje kugira ngo nyine duteze imbere iyi sector. Murakoresha nk'umunota umwe cyangwa amasegonda 58. Nashaka kubamara impungenge abana barimo kwiga mu mashuri y'ubumenyingiro, mu by'ukuri bavamo bazi akazi badafite pratique nyinshi wenda ihambaye, ari nayo mpamvu babanza kujya muri stage nibura amezi 2 bakagaruka bagahabwa certificate. Kuvuga ngo ntago banganya ubushobozi na wa muntu uri ku isoko ry'umurimo, nibyo koko umuntu ugitangira gukora atandukanye n'usanzwe mu kazi. Twebwe rero icyo twasaba abanyamwuga bacu bajye badufasha, dufatanye abana barangije kwiga babafashe, babageze ku gihe cyo gutanga serivisi nziza kandi ku gihe. Kuvuga ngo uko ubikora kenshi niko iminota utangamo serivisi igenda igabanuka ikagera ku gihe gikenewe. Aho rero nkaba numva namara impungenge abantu, nanagira inama abarimu bagenzi banjye. Mu by'ukuri niba uzi yuko urimo kwigisha ibi byose tuba turimo kuvuga hano utabisobanukiwe cyangwa se utagendera ku izo mfashanyigisho n'integanyanyigisho neza, nakugira inama y'uko wabanza ugahugurwa ukabona gutanga ubwo bumenyi kugira ngo wa mwana ntazaze ngo asebe. Murakoze, turabashimiye. Turasoje ikiganiro. Narindi kuniganya. Nabikubwiye kandi nta mpamvu yo kubinigana. Njyewe ikibazo cyanjye kirerekera ku bigendanye n'amategeko, Madamu Hamida ndetse na Atanazi. Ubundi iyo umuntu nkuriya ukoreweho ibyo bintu akagira agize birangira kumubwira ngo mwihangane, nta buryo bwo kumudedomaja buriho. Ubushize twari hamwe na Atanazi atubwira tubwiza bw'umugore ni n'akantu gasa nakazwi n'umusatsi. Ndamuzi ateretse umusatsi w'igihe cy'imyaka nk'itatu agiye muri salo dushiraho. Uko turanyogosha gutya akakogosha kuriya bikaba ngombwa kumaraho kandi wenda udakunda urupara. Wenda ku bahungu ntacyo, kuba kubwaho ni ikindi. Haba hari itegeko rigena uburyo ayo makimbirane akemurwa mu buryo butabangamiye impande zombi. Mu by'ukuri ndavuga ishingira ku byo standard yateganyije. Standard yateganyije ko agomba ubwishingizi bwafasha nyine muri icyo gikorwa. Niba hari umuntu ugize icyaba, ubwo bwishingizi bukabaho, akaba yamukemurira ikibazo. Ikindi standard iteganya nuko hari bwa buryo bw'imitangire ya serivisi, kumenya hari ya consultation twabanje kuvuga ishobora gufasha kubuza ibyo byose kuba byabaho, izo za gisida. Hari ibyo bahoze batubwira bati nk'umudamu utwite ashobora kuza ukamushyira wenda produit itariyo, ntiwaganiriye nawe, ntiwagize gute, wenda afite inda ikiri ntoya ntigaragara, akaba yagira nk'ibibazo byo gukuramo inda. Ibyo byose urumva ko standard yagerageje mbese ni prevention, niko navuga, gukumira ibyo byose. Ugerageje yo kubikurikiza, wakoze ya consultation, waganiriye n'umukiriya, noneho nanone ugomba no kuba wateganyije uburyo bwo gukemura amakimbirane. Nacyo amabwiriza aragisaba, ukaba ufite system yubatse, ivuga ati nihabaho iyi accident niyi nzayikemura gutya. Standard nanone iteganya ko habaho ikintu ukora bavuga ngo risk assessment, no kureba ingaruka zishobora kuvuka zose, ukaziteganya, ugiye gutangira ukaba warazanditse, ukazishakira umuti, ukavuga uti ningera mu kibazo iki n'iki nzakifatamo gutya. Ibyo rero ni ibintu byo gukumira bigomba gushyirwaho, iyo system ikubakwa n'umuntu ugiye ufite salo nyine igomba nyine kuba byujuje nyine ibyo byangombwa twaza tuvuga, nubwo zizagenda ziherekezwa, ariko ibyo bintu ni ngombwa. Madamu Hamida, nk'abantu babikora iyo ikibazo nk'icyo ngicyo imisatsi y'umukobwa yangiritse mubigenza mute? Mwihangane. Kugeza ubu ngubu nta maka menshi turahura nayo y'abahuye n'ikibazo gikabije wenda ngo babure ukuntu bagikemura,
uburyo bukoreshwa ni ugusaba imbabazi ukiyegisikiza ukemera icyaha rimwe na rimwe umuntu ukemera no kumuha indi serivisi utamwishyuje kugira ngo agabanye uburakari ariko ni nayo mpamvu sendika yabayeho irahari kugira ngo tugirane inama umuntu anabimenye ko ari urwego rureba ku mukiriya kandi ndumva no mu ibwiriza birimo buriya ibwiriza rireba ku bantu ngira ngo bane rireba kuri nyiri bizinesi rikareba ku mukozi rikareba ku mukiriya utugana ngira ngo ndumva ari batatu murakoze nanjye reka nshimire Rwanda Polytechnic nshimire na WDA igerageza gufasha abantu bo muri uyu mwuga kugira ngo tubashe kubahiriza iri bwiza ry'ubuziranenge nabashimiye namwe murakoze cyane Jire ngira ngo turasoje ntabwo nkuniganye ijambo ntawe uneganwa ijambo hano magambo makeya turagira mugira icyo n'ubundi musaba bakora abahurira muri ibyo bikorwa mu magambo masegonda make cyane hanyuma duhite dusoza ikiganiro cyacu murakoze cyane kuri iki kiganiro cyiza tumaze kugirana icyo nasaba abafatanyabikorwa bose ni ukugira ngo nyine nk'uko twinjiye muri iki gikorwa tukijyanemo neza kandi ndetse noneho n'abatanga iyo serivisi mu masaro bumve ko iyi standard ntabwo ije kubakuriraho akazi bakoraga ahubwo ije gushyira ibintu ku murongo kugira ngo twese dutere imbere tubeho neza tubungabunga ubuzima bw'abatugana murakoze turabashimiye tugeze ku musozi w'ikiganiro turashimira abo twabanye bose badukurikiye abatanze ibitekerezo mwese mwakoze cyane ikiganiro nk'iki ngiki naho ubutaha ibirebana n'aya mabwiriza byo tuzakomeza kubiherekeza n'urugendo rukomeza uko abantu bazagenda batera imbere ibikorwa bitandukanye bizagenda bikorwa tuzagenda tubigarukaho Jire ngira ngo twashimira abatumirwa hanyuma tugasoza ikiganiro cyacu cya none reka dushimire madamu Atanazi Mukeshiyaremye akaba ashinzwe amabwiriza y'ubuziranenge mu kigo cy'igihugu gishinzwe gutsura ubuziranenge madamu Atanazi twizere ko n'ubutaha nitwongera kubakenera wenda twabatumiye mu kiganiro muzitabira ubutumire dushimire kandi madame Uwimana Hamida akaba ari umutekinisiye muri sendika y'abatunganya ubwiza cyangwa se y'abakora mu masaro de coiffure madame Hamida namwe nitubakenera turizera ko tuzabatumira kandi mukitabira ubutumire tunashimira mu mwese twabanye muri iki kiganiro tubararikira gukomeza gukurikira gahunda za Isango TV ndetse na Isango Radio ikiganiro biravugwa cyo nakagaruka mukomeze mugire ibihe byiza biravugwa nibyo biravugwa ariko se byose tubifate nk'ukuri ijambo ni iryanyu nimwinigure musobanuze musesengure ariko mudasesereza imbuto ni amafaranga 350 ku kiro kimwe tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero n'ibibazo tubyature dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo tekinika ni inzira y'ubusambo ni inzira y'ubusambo nta gaciro nzi mu busambo biravugwa